naratinye ariko ninje muri process nahuye umuntu yaranyandikiye kuri Facebook arambwira ati nabonye ufite icyifuzo cyiza ati nagufasha ni yego uwo muntu rero yaje kumbwira ati genda uje muri cyamba mu cyumba cya uraramo ati ufate amagi 16 ufate buje 5 ufate igitambaro gitukura ugisase ku mufariso wawe nurangiza wicareho izo buje zicane telefone uyishyireho parallel ndajya nkuhamagara mubwira ibyo urajya usubiramo naragenda bikora maje kubikora nkivuga aravuga ijambo rya mbere ndisubiramo avuga irya kabiri ndisoma ku ijambo rya gatatu nanjye nashidutse nabuze ubwenge ntabwo nzi ngo byagenze gute nagiye kubona moye n'umuyaga udasanzwe ewana mu cyumba urahushye buje zirazimye amajya arameneka nakinga urugiri rukanka ndagenda nanjye ibintu nigiraga ya magambo navugaga ntabwo nasubiramo nabonye ko izindi mbaga zidakinishwa mbonyemo amahoro nka y'iminsi 3 nari mfite urugendo ahantu biti ngoma mbona umuntu araje yarambwiye ati amakuru mfite no ushaka kuntu wagikuzimu ndabwiye na makuru rero yari iyo atariko nabonye biteye ubwo ibyambo bwa mbere byo nabonye biteye ubwo ambwiye ati buriya wagize ubwo bw'ubusa nyuma zira ntambara hari y'umutekano inzozi zazawa impamo ndetse n'ubutunzi bakeneraga n'ubufasha bwose twashakaga bwahumaje kuboneka uracyabikeneye nkwereke ati kwa gatatu saa 12 n'igice tubonane turagenda twagenze urugendo nk'urwa kilometero n'igice tugera ahantu mu rutoki bashyinguye abantu nabonye imva zigera muri enye bahise kuvanyima imyenda atubuye niyo nza tugiye gucamo kandi yoroshye hepfo y'izo mva enye aho ngaho twari tugeze muri urwo rutoki hari imva nshyashya yacukuwe ningewe yari itegereje we yari yamaje kuvana amasiganye boxer urumva neza ahagaze hariya iyo mvira ahangaha ndebyemo ubwo ngene namaje kuvana umupira manutse ndebye mbonamo umurambo w'umukobwa ntawe nabona nkurikira social media cyane njyane ariko ntawe nabona najyanye n'uwo mukobwa ati ubu nta mikinira ahangaha uramanuka ugende yigamanye n'uramurambo mumva mu gihe cy'iminota 20 ibintu byose byamaje guhinduka byarangiye abonye ko dutangiye kujya impaka azansatira ahita mfasha mu ndiruka ubundi maze igihe mu ndoto mbi bitewe n'ibyo bintu nibyo nihamagariye mwa bantu natinye ntarabona na data buje ndashaka kujya kureba wifuzaga kujya kwa satani nta mahoro ariyo naratinye satani ntago ari kuvogera Yes, kubarimo gukurikirana BigTown TV mwonje mwiriweho one more time ago by the name Back T. Ingi ni BigTown TV na kanya keza cyane ko kuba turi kumwe tukajyana ibiganiro bya buri munsi maze gahunda zikagenda neza. Kuri wowe utarakanda subscribe kuri BigTown TV, what are you waiting for? Kuko iyo wakanze subscribe kuri BigTown TV gahunda zacu zikugeraho mu buryo bwiza bworoshye kandi bunoze cyane. Amakuru yo ni menshi cyane atandukanye. Uyu musore ari imbere yacu akakanya twonje twahuye inyuma y'igihe kirekire ubushize twaricaranye nawe hano tugirana ikiganiro avuga ko ashaka cyangwa yifuza kubonana na Satani cyangwa ashaka kujya ikuzimu aratubwira ngo afite ibyifuzo byinshi cyane n'impamvu irazitubwiye izituma ashaka cyangwa yifuza kujya kwa Satani cyangwa kubonana na Satani. Ese byaje kugenda gute? Yarahageze uyo Satani barabonanye byaje kugenda gute n'ibindi bitandukanye byose tukaba turi kumwe nawe hano mu kiganiro cya one on one kuri kamera za BigTown TV. Reka tumuikaze abanze abasuhuze akaba yitwa Emapola anatwibwire neza. Emapola, welcome to the show. Murakoze cyane a BigTown ndetse n'abakunzi ba BigTown mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yes. Emapola, ubushize waratubwiye ko ufite icyifuzo cyo kujya ikuzimu cyangwa kubonana na Satani. Kuba tacyumvishije kire kiganiro banzo dusubiremo gato impamvu zari zihe ni gute wifuzaga kubonana na Satani kandi abantu benshi baratinya batinya ikuzimu batinya Satani ariko wowe ukaba wari ufite ibyifuzo byo kujya kubonana na Satani ibyifuzo byo kujya ikuzimu byari bimeze gute? Rero nyine ubushize ubwo duherukana nari maranye icyifuzo imyaka igera kuri 15 niba ntibeshye ni 15 cyo gushaka kujya kuri Satani ko nibazaga impamvu Satani afite ubushobozi bwo gukora ibibi gusa atakora n'ibyiza cyangwa se atakora ibyiza ngo byitirwe Imana. Urumva neza Imana yakora ibibi bikitirwa Satani. Nicyo cyatumaga nshaka kujyayo ariko naje
nyuma naje gusobanukirwa ubwo navaga hano burya ngo abakeresa amahoro baba batarayabura abigeze kuyabura rero bazi icyo amahoro asobanura nicyo kingaruye niyo nzira ingaruye niyo nzira ingaruye ngiye kubabwira urugendo rwanjye ibyo nahuye nabyo amahorerwa nahuye nayo warifuje cyane usaba umuntu wari wese ufite inzira yo kujyana mu kuzimu umuntu wari wese ufite inzira cyangwa ubushobozi muzaganire byaje kugenda gute mwarabonanye n'abo bantu wabonye inzira yo kujyayo satani mwarabonanye kuzimu warahageze naratinye ariko nari ninje muri process nahuye umuntu yaranyandikiye kuri Facebook arambwira ati nabonye ufite icyifuzo cyiza ati nagufasha ni yego ubwo rero yaje kumbwira gusa ndashaka kugira ngo abantu baze kumva imbaraga za satani n'imbaraga z'Imana buriya tujye twemera iyo hariho minisitiri agomba kubona perezida uko byasa kose uwo muntu rero yaje kumbwira ati genda ujye muri cyamba mu cyumba cya uraramo ni yego ati ufate amagi 16 y'inkoko ufate buje eshanu ufate igitambaro gitukura ugisase ku mufariso wawe nurangiza wicareho izo buje zicane telefone uyishyireho parallel ndajya ndaguhamagara nyine nkubwira ibyo urajya usubiramo naragenda bikora maje kubikora ewana hari nka 3:30 z'ijoro ubwo arampamagara aravuga ijambo rya mbere ndisubiramo avuga irya kabiri ndisubiramo ku ijambo rya gatatu nanjye nashidutse nabuze ubwenge ntabwo nzi ngo byagenze gute nagiye kubona moye n'umuyaga udasanzwe ewana mu cyumba urahushye buje zirazimye amajya arameneka ewana ibintu birancanga telefone ntabwo nongeye kuyivugiraho narayifashe nkititerura nyine ngiye kwikupa ibirancitse yitwa hasi imeneka screen imba mfashemo ndiruka nakinga urugiri rukanka ndagenda ko mu rugo duturanye nyine n'urusengero ari naho nabatirijwe cyane banda bashima mu minsi ishize narabatijwe ndagenda hari kwa gatandatu 3:00 z'ijoro nagiye hitanya nyine ngenda nisunga urusengero kugira ngo bajye kubamfasha ndagenda nsanga arimo abakristo bari mu masengesho uyo muntu mwahuriye he wakubwiye yari kuri Facebook yaranyandikiye nyine ndamusubiza ambwiye ko mu Buhinde ariko yandikaga ikinyarwanda yanamamagara kuri video call akavuga ikinyarwanda ko yansabye nimero ndayimuha yamamagara video call rero yavuga ikinyarwanda rwose twarumvikanaga neza 5-5 noneho ubwo ngubwo arakubwira ngo ushake igitambaro cy'umutuku igitambaro cy'umutuku buje eshanu n'amagi 16 urabishaka urabikora ndabishaka mbikora organize nkuko yabinsabye noneho ambwira amagambo ndi bujye nsubiramo noneho amaje kuyambwira numva nyine na amagambo urayibuka amagambo yatangiye yarambwiye ngo nimvuge ngo umwami wacu w'ikuzimu ndabivuga ko numvaga ngewe nashize amanga tugusabye guhura nawe mbega nkumva arimo kumbwira nk'umuntu urimo gutongera yavuze amagambo abiri abagetse ya gatatu ngiye kurivuga ewana umuyaga niho mbabwirira buriya abakeresa amahoro baba batarayabura mwabantu mwabakurikira BigTown TV mwe tubana umunsi ku munsi abakeresa amahoro baba batarayabura ariko abigeze kuyabura bazi icyo amahoro asobanura ngewe ubyumve ngo iyo jonara ngenda njya ku rusengero telefone yari imaje kwita hasi imenetse screen ndagenda njya ku rusengero ndababwira nyaboneka mumfashe imyuka mibi yangezeho najyaga mbipinga ariko none nemeye buriya ndashimira umugabo witwa Papirakoze yavuze ati nyaboneka turakuba hafi ku buzima bwa buri munsi ubwo ndagiye barasenze reka none ako kanya wese ujya mu rusengero yego hari kwa gatandatu ko bari mu masengesho bari mu masengesho nta nubwo nembize gusa n'abandi reka ngende nge kunzu yitiriwe izina y'Uwiteka wenda hari icyo biraza gutanga ngezo nsanga abo bantu nyine kubera iki warirukanse kubera iki telefone wimena kandi wari ufite iki cyifuzo bakiti biteye ubwo ndi hano nava ngo mbonye wanjyana nayo najyeyo niyo mpamvu navuze ngo abakereza amahoro baba batarayabura abigeze kuyabura bazi icyo amahoro asobanura byaye biteye ubwo uzi kubona amagi 16 arimo kumeneka bujuzizi zitazi ikintu utazi ikizijimije urumva neza ukabona amabati ari hafi gusambuka ukubera umuyaga mwinshi aho hantu uko byasa kose umuntu wese ufite icyo bita humanity ufite ubumuntu yagira ubwoba nagize ubwoba rero nanjye
nagize ubwo ndavuga ni buriya hari akantu nabonye ngo umusazi yarirukanse agenda kwita umutwe ku giti vuga ati ibintu tuba twijya bizadushiramo nanjye ibintu nigiraga ya magambo navugaga ntabwo nasubiramo ndibaza kuri satani cyane ngiye ndashaka kubonana n'uriya mugabo benshi baramutinya ariko ntabwo ndabona impamvu bamutinya neza ese satani nta bushobozi afite bwo gukora ibintu byiza we nge nkunda satani nubwo abayiciye ko ndamukunda cyane ndamuflowinga rwose yewe wanana muri kinga kubera yuko uwe arabyumva akabyihora ariko ndashaka kumenya impamvu ataza kwiburanira imyaka nk'icumi ushaka kujya kwa satani kujya kumureba rwose iyo umuntu tumushyinguye abenshi tatu bati nyine yageze mu kuzimu twamaje kurenza itaka sibyo ntabwo yaza gutera itiko ngagaruke bivuze ngo aho yagiye yarashimye nose niba satani abamugezeho bose batamuvaho ubwo umuntu se muzima ahubwo mbaza ngumbananye na satani ubonanye nawe icyo namaza kukera umunebwe satani niwe wakira ibi gusa umuntu wazanye iyo filozofi yo kuvuga ngo ikibi ni kwa satani kiza ni ku Mana kandi Imana ntabwo twe twabona imbana nkubone na satani twe twabona imbana nkubone Imana bayishimagiza gute ko nayo twitayizi abari abagabo babiri bafite imbaraga bose barimo kudukina politiki niba satani adashaka kwigaragaza ungaze kwiza ati ni ngiye satani kabisa ni ngiye uhatwika cyangwa se Imana ivuga ati ni ngiyewe nyagasani ni ngiye waremye ibi byose nicatse nava bikavaho bose nta n'umwe ushaka kwigaragaza yayi navugaga bwa mbere ntabwo nayasubiramo nabonye ko hari izindi mbaraga zidakinishwa ubwo ndagiye ngeze ku rusengero muri uko kugera ku rusengero baranyakiriye baransengeye mbonye umutuzo noneho papa yakoze arambwira ati ariko wa musore we nudasenga tayari buriya wateye ibuye mu gihuru ubundi wowe washotoye aracyahari ntabwo yagiye azagira ate azongera akwatake mbonyemo amahoro nk'ay'iminsi 3 nari mfite urugendo ahantu bita Ingoma hari agaproje nari ndimo ndavuga inireka ngeyo tumva n'ubundi ntacyo nishinze ndagenda nkigera aho gare ya Ngoma bayimura abantu barahazi yewe rwishambwa aracyayirimo ndafase noneho mbona umuntu araje ntuje ni mugamagara umuntu uwo twe dufitanye gahunda ngo amfate androping haza umusaza amamagara mu izina ndaceceka kuba abizi uzajye kuri Instagram andikemo BigTown abantu ababakti nk'igihumbi ndavuga inendo asanga atengeye ahamagaye ti wewe kunyirengagiza ariko wewe mwene runaka aherukiza kuri Nzigima cyamaye ndafase Nzigima kari sogo ebo bisubiremo kuniya guhamagaye yavuze ati twesige ndaceceka twesige ndahindukira toyibana ati kurimo kunyora ariko ndavuye ni karame umeze neza ati ndakomeye ati numva vuze nyina amazina papa ati mungo munye nsanga ndabona rwose araba umusore ni yego ni nibyo aravuga uko bakurikirana nyina ageza ku gisekuru cyane nyine ati wewe ati mwene Nzigima urimo umwuzukura Nzigima urimo unyihorera nta soni ufite koko newe ni numvaga rero hari batwesige benshi ni numvaga atengeye urimo kuvuga ati ati ni wewe ati rero ati amakuru mfite none hanga yizewe no kushaka kugikuzimu ati ndabose burabera cyakunzera ariko rero ati nubundi yatinyiye ubusa uyu muntu yarameze gute yari umugabo ukuze yari umugabo urimo mu myaka 55 ariko mbona nawe utari no mu buzima bwiza cyane yegusanye akabanga yitwa Kazamarandi yanyibiye akabanga ambwa ati ngiye nibere muri misiyo ese misiyo urashaka kumfasha kandi nawe ndeba utifashije ati nge ndi muri misiyo tubwo ibyanjye biri ku murongo tahubwo ni ubikeneye nkurikira inese ko inzira za mbere zambayeho zankanze avuga ati ahubwo wowe uri n'umusasi tinore se nicyo uzabona kitagukanze nyine ati ze nizo nzira duca amateko nyuma ya biriya nyuma zira ntambara atari amahoro haratuje pe okay amaze kuguhamagara ko yawe amazina yose aravuga amazina yawe yose namaye akanya turaganira ibigano byanyu byari bimeze gute nibyo ngibyo ndimo kubabwira yarambwiye ati amakuru mfite no ushaka kuntu wagikuzimu ndabwira amakuru rero yari iyo atariko nabonye biteye ubwo ibyamba bwa mbere byo nabonye biteye ubwo ambwa ati buri wagize ubwo bw'ubusa nyuma zira ntambara hari y'umutekano nise ini ukabumwiye ko natinya byaye bigiye guca amati inzozi zazabaye impamo ndetse n'ubutunzi bakeneraga n'ubufasha bwose bashakaga bwahumaje kuboneka atariko atacyariyo andi mahirwe ariyo n'ikizere uracyabikeneye nkwereke ndabwira rero niba biraca muri zanze ntabwo mbikunda ati izindi nzira biraca muzo ziroroshye
urumva nyine nubwo bari bansenge ntabwo nene nakabaye powerful nenye ifitemo aka weakness. Ubwo arambwira ati rero hari kwa kabiri ati kwa gatatu saa 12 n'igice tubonane. Ubwo nama umunsi umwe nawe utuzuye ndavuga nti nta kibazo. Akaje kumbaho naragiye njyaho ngaho nari ngiye nyine ndarayo ko nagombaga no kwijurwayo. Kwa kabiri bigeze ni mugoroba yarampamagane na nimero yanjye ati uri hehe? Ndahamurangira ati nsangana musanga kuri rompoye n'ubundi kwa kundi iruhande rwa gare ya hehe ya Ngoma. Okay, turagenda mu byukuri twagenze urugendo nk'urwa kilometero n'igice tugera ahantu mu rutoki bashyinguye abantu nahabonye imva zigera muri enye. Ariko abo bantu urebye ntabwo navuga ngo ni nkirimbi, ni nk'abantu mu rugo kwa kuntu umuntu bapfa mu byiciro nyine hari imvenye. Havuga ati ubu rero noneho ati igisigaye ni kimwe, ugiye gukurikiza amabwiriza yanjye. Ese amabwiriza yawe ameze ati? Ewana mu minota zera amaje kuvanamo ipantaro. Ahese kuvanyimo imyenda. Ati ubu niyo nzira tugiye gucamo kandi yoroshye. Ndavuga ni rero birakomeye. Ninjye ntabwo mvanamo ipantaro. Abavanyemo ishati asiganye ikariso. Umuntu w'umusaza. Nje mvanamo ndavuga nje ndavanamo umupira hejuru namba umupira wa sakora. Ndavuga nje ni umupende uvanemo. Ati utangiye gukina nanjye? Atangiye kumpinduka. Mvanamo uwo mupira. Mbona wari imibiri yombi. Mbona atangiye guhinduka urwirungu, ikintu kijimye cyane. Ndavuga se ko ndabimo kwihinduranya. Atego ntabwo ndi mugenzi wawe. Twambwiye ati ntabwo ndi mugenzi wawe, ati ndashaka kumenyesha ko ngubu uzahinduye imirishyo. Ndavuga se ko ibintu tutabivuganye. Aturongezanye bwa bwo gutinya nanone. Agize guki kiganza. Niba ko bagite ntabwo mbizi, niba yarakoreshaga amaje ntabwo nzi rwose. Mbona mu kiganza harimo kwaka. Tubungu biri nigo toshi ngiye kwifashisha tugenda. Atari ko ntabwo ngi nyuma. Ati kwa data hari amazu menshi, hariho n'imyambaro myinshi. Ntabwo ngi nyuma mbwo bucocero bwo kwisi. Ugeze hariya nuriya musaza amaze gukuramo imyenda we arakubwiye ngo nawe ukuremo. Akantu nababwiye gatoya hepfo y'izo mva enye aho ngaho twari tugeze muri urwo rutoki hari imva nshyashya yacukuwe. Iyo mva nshyashya yacukuwe rero ninjye yari itegereje. Ubwo umusaza namwe ngo mvanemo imyenda we yari yamaje kuvana amasiganye boxer. Urumva neza ahagaze hariya iyo mvira ahangaha ndebyemo ubwo ngene namaje kuvana umupira manutse ndebye ewana muri yamva mbonamo umurambo w'umukobwa. Ariko uko nabyiboneye ngewe n'amaso yanjye ndumva ubwenge bukibikurura neza. Ntawe nabona nkurikira social media cyane njyane, ariko ntawe nabona najyanye n'uwo mukobwa. Cyari icyuki kabisa, cyari icyuki. Arambwira ati rero kondisiyo ziri hano ko yaratangiye kumpinduka, yamaje kumpinduka ati kondisiyo ziri hano. Ati ubu nta mikino iri ahangaha uramanuka ugende yigamanye n'uramurambo mumva. Mu gihe cy'iminota 20 ibintu byose byamaje guhinduka byarangiye. Ndabona ngende ajya gupfumbata umurambo. Ntabwo byakunda ibyo bintu, ntabwo bibaho. Abonye ko dutangiye kujya impaka aza nsatira ahita mfasha mu ndiruka tayari. Ndiruka akambwira ati wakiruka utakiruka wanyumviye ubusa ntabwo ngendana. Ndiruka turagenda tujya ahantu hari amatara kuri ariya ya security light. Mpinduke ndebye inyuma umuntu ndamubura. Maje kumubura guhera uwo munsi ibiroto byanjye byatangiye kuba bibi, inzozi zanjye ziba mbi. Ibintu byose natekerezaga mbona bitangiye mbega inzozi zanjye zose mbona zijemo ibyatsi zirasibye. Ubwo
narageye nsubira ku rusengero nanone nkuko bisanzwe mbwira ry'gatsinda y'igabanya amasengesho banje ndabwiye ni nyaboneka rero ibintu nateye hagati nakoje hagati mu ntozi ibintu byakomeje kunkurikirana bimeze ukuntu n'urugendo nagiyemo rwaferinze bitewe nibi ngayo nguko uko ninjiye idini nguko uko nakiye agakiza no mu minsi ishize narabatijwe ubwo ngubwo nta handi amahoro nashakiye nagiye kwashakira muri Yesu cyo koza kuva najya mu rusengero ibiroto byanyemo kugenda nyine ntatangiye kugira indoto nziza dream nziza zirimo kugenda ziza ariko ubundi maze igihe mu ndoto mbi bitewe n'ibyo bintu n'ibyo nihamagariye mwa bantu. Impamvu wagiye gukizwa ni ugushaka amahoro n'umutekano kuko pasiteri yarambwiye ati emapora twesige nutagana inzira y'urusengero ngube mu nzu y'Imana ibihe byose n'ubundi ntaho yagiye ati satani wakinishe nawe afite ingufu azakomeza kwatake ngayo nguko. Wifuzaga kujya mu kuzimu? Nifuzaga kujya mu kuzimu ugasaba inzira yo kujya. Mu gihe bajya kwikwereka utaragerayo wahise ugira ubwoba? Natinye ntarabona na data buja ndashaka kujya kureba. Ukubera iki se kandi ari icyo cyifuzo cyawe? Nibwiraga ko ari inzira zose ariko wibuka ko nanabivuze hano navuze nti nge nta zindi nzira nshaka sinshaka inzira zizambabaza ndashaka nkuko twafata urugendo tujya mu mujyi tukica mu modoka tukagenda nkabonana nawe numvaga ko ari ibintu byashye ko nasanze ni inzira ikomeye cyane. Ikomeye gute kandi bari bakubwiye ngo winjire muri byose biteye ubwo kujya gupfumbata umurambo bagite kujya gupfumbata umurambo koko nta muntu udatinya umurambo ntawe. Bajya bavuga ngo nyiri umupfu ni ujya hanuka ariko na nyiri umurambo ubwe awukoraho yigengesereye kanzwe none ku muntu utaruzi kuba ko ati conditions ari no kujya gupfumbata uriya muntu iminota 20 ubibona ko yapfuye. Naratinye mu by'ukuri narakanzwe. So mu byifuzo byawe cyangwa ibyo wasabaga kugira ngo ujye mu kuzimu wowe hari inzira mujye mwishakira kandi kugira ngo muzigeremo ugasanga ari danje cyangwa ingaruka zabyo ari danje nta bandi bantu murahura bakagushyira muri izo gahunda? Mani abampamagaye none bambwira ngo njye kuba umutinganyi bo telefone ndazihaze kurumva iyanjye amenetse screen ubu ntabwo ndi kuri WhatsApp ariko ndabirivinga ko nimumfasha mu minsi 9 ndanasuye kuri WhatsApp urumva. Barampamagaye ati turakubona social media kandi uri mwiza n'ukuri ese ko numva umbwira ngo ndi mwiza ko numva uri umuhungu ati naragukunze ati kandi buriya nagufasha kugera ku ndoto zawe nisemeze ati ngewe ati ndi umuge ese uri umuge abageni biki ati nyine ati twebwe tuyigamana duhuje ibitsina tu avuga no ngiye nkomeje kwibura nkomeje no kwiheba nta umamagara umbwira ibintu bizima umva niyo mpamvu nani natene namwe avuni ngewe naranakijijwe sinigeze mba umutinganyi ninza nashaka zo kujya Ikuzimu izo zose naziretse ntabyo nkirimo niyoboyekeye umwami wanjye ariko abage bamereye nabi barampamagara ati twewe turashaka twagufasha ukajya ku ndoto zawe twagwana amafaranga atariko ibi ntabatinganye. Rero nkabona ko ari nacyo kintu kirimo no gukurura n'umuvumo muri iyi minsi kirimo gukurura umuvumo urubyiruko urumva hari abafite taki z'amafaranga sibyo iyo biza kuba ari uko bimeze nanjye byanjye tayari ubumba naravuye muri ibyo ngibyo imba naravuye mu bibi njya mu bindi ubumba ndi umutinganyi mukuru nkurikiye amafaranga n'ibyo ni hatari ntago byoroshye bakiti ntago byoroshye. Namanitse hagati nicengeye kuzakamanura mpagurutse. Pole sana nago ibyifuzo byawe byarahagaze cyangwa uracyakomeza ushakisha inzira yakujyana? Oya ntago nshaka kujya Ikuzimu. Oya ntabwo nshaka yo rwose oya. None ubu ngubu warakijijwe? Narakijijwe nanabatijwe. Ije bundi nabonye akaririmbo kawe. Nabonye indirimbo yanjye. Indirimbo iriho irahari yitwa Nzatabarwa ni indirimbo iri secular gospel ko yiganjemo amagambo y'Uwiteka cyane. Niyo mpamvu se wahise ujya muri gospel? Nyuma y'aya makuba nyuma y'ibi byose nciyemo reka yite mbwira n'abandi bantu bameze nkanjye bari mu bijyagezo nk'ibyo ndimo yuko gutabarwa guhari. Okay. Harya itangira ivuga gute? Ntangiye mbabwira ni
amagambo ubwo niyo Nicolas muvuye amagambo yose nababwiye hari intro yayo nabonye arimo nk'umuntu urimo kubwiriza mu pasiteri ndayabo ngo kuko umwami Imana azantabara nicyo gituma namwara nicyo gituma nkomera mu maso yanjye akamera nk'urutare ni amagambo ari muri Yesaya ibice 50 ku murongo wa 7. Rero gahunda ihari ni ugutabarwa ubabaye ushavuye ni ugutabarwa. Okay. Ngo mama yaguhaye isambu. Yego. Ibyo byagenze gute? Bagti ni wa mwaka ukindiho n'umuvumo ukindiho yampaye isambu ni nibibazo bikomeye ndi mu bibazo abakurunzi ba BigTown TV rwose bamfashe bagerageza bamfashe ko ndi umwe mu bantu bashavuye cyane bamfashe pe mama yampaye isambu ndayigurisha nza mu muziki muzamo yayiguhaye ryari bayimpaye 2014 nibwo nahawe uburenganzira ko nava ngo ari ahantu nahanjye ariko nyigurishe vuba hangaha ubundi mva hangaha igihe navaga natumaje ku interview navuze noneho rubanda rutangiye kuntiza amatwi reka isambu nyishyire ku isoko kumbi nizanyatsinya gukubitwa n'inkango ni satani mu kunteza reka isambu nyishyire ku isoko nyigurishe nyuma yo kuyigurisha amafaranga nyashore mu muziki igihe cyageze ubwo BigTown TV yanyakiriye igihe cyageze wenda tara yanjye igiye kungaburira bagiti isambu nyishyira ku isoko maje kwishyira ku isoko amafaranga yashyira mu muziki ikintu kibabaje rero ni kimwe ikintu kibabaje ni kimwe nuko no kongera kugura ipantaro ngubu ndimo kureba ari ingumi kubera icyo wagurishije isambu nari nje mu muziki nje mvuga inteke nkeme imbaraga nyinshi video nakoze warayibonye wabonye ko sambu wayigurishije ngahe $3,500 $3,500 ayo mafaranga wumvaga ko yari bugufasha iki muri music numvaga ko agiye kumpindura umusitari kandi bikantunga atari umusitari biranga bitinjiza bikantunga kandi koko bifite ireme plan yawe muri $3,000 n'igice wagomba gukora iki muri iyo music ngiye gukoramo indirimbo nibura 3 na video yazo bazishakira promotion zikamenyekana ubuzima bwahinduka $3,000 ikibabaje rero nuko muri $3,500 havuyemo indirimbo imwe kandi amafaranga yashize ubu tuvugana naza no kumanita iki ni atari ni indirimbo imwe havuyemo cyo koza nabwo kandi habayemo bageti ndavuga ni plan nkoze ndaplaninga havamo indirimbo imwe yitwa nzatabarwa gusa ikintu harogereta ni kimwe nuko naririmbiraga umwami naririmbiraga umwami niyo mpamvu abonye nira introduction nakoze ayandi mafaranga wayajyanye byose yashiriyeho hehe navuga ko ari nk'inyatsi sinzi ko yagiye ntabwo nzi kuntu yagiye rwose inyatsi ziracyagukurikirana ziracyankurikirana ubu ngubu ubu tuvugana nta nubwo nanakandagira no mu rugo kwa mama reka mama yambwiye ati ibyo bintu bya by'umuziki wagiyemo famiye zo zabyanze kuva kera ariko bitewe nuko umuntu bajya avuga ngo inganzu yivamo ntikuvamo inganzu igakomeza ikamata famiye zo zankatiye kuva kera none na mama nari nsiganye nawe ati mu gihe isambu igurishije ukaba usigaye ntawe ubarizwa uramutse unapfuye batabona naho bagushyingura kuko isambu yagurishije nta kintu nshaka kuvugana nawe ubu ndi mu mazi abira ubu ndi mu kaga ndi mu kangaratete ni atari gusa ikintu narogorita ni kimwe nuko iyo nza wenda kuvuga ngo nayigurishije ndimo gukora indirimbo isanzwe nta hantu ihure n'ibyo witeka kubona ko ndi mu kaga kabi ariko amahoro mfite mu mutima Imana hari akantu kampumuriza avuga ati tuza mwana wanjye ngayo nguko rero ni atari indirimbo yawe ngo yitwa nzatabarwa iri hehe iri kuri YouTube channel ya Mapora ndaza nawe uze kuyipininga nyine abantu bayibone ngayo nguko niyitwa $3,500 ibi byose waciyemo byaguhaye irihe somo isomo byampaye ngewe ubu ntago nzongera gushiturwa na kabaye nta nubwo nzongera kugenda muri biracitse nta nubwo nzongera kwitabira kirabaye nta nubwo nzongera kubyinaho ubundi busanzwe nari umubyinnyi mwiza aho nabyinaga mu bukwe rwose bwacyaga akambwira ati uzagaruke ariko nabonye neza ko ibyo dukinamo tutabizi okay ubutumwa ufite abandi bose bafite ibyifuzo nk'ibyawe cyangwa ibitekerezo nk'ibyawe nta mahoro ariyo kwikubita rigambe ndaberuriye nta mahoro ariyo amahoro mayashakiye mu rusengero barambwiye ngo njye nambaye ishapure ndavuga se ko n'ubundi napfumuye gutwi kwanjye gupfumuye reka ntacyo ishapure kanyambara ngaha n'ubundi ikizakiza kumbwira amagambo mabi aho kugira ngo ajye mu gutwi azajya aca akomeze nikomereza inzira yanjye
niyo mpamvu wahisemo kwambara umusaraba. ese ntubireba? Ndabona ndi kubona agasaraba ku gutwi. Niyo mpamvu cyane naramaramaje. Ubu naramaramaje. Kijana ni hatari sana. Ni hatari na ja. Kabisa. Okay. Nago ariko wari ufite ibibazo washaka kubaza Satani. Naratinye Satani ntago ari kuvogera, kumukubitira ntandi no kumukubitisha Bibiliya, ntabwo Satani ari kumenyera. Narahabutswe. Nawe ngo emapura ninge muntu wajyaga wihagararaho 100%. Ariko right now yewe narajegeye umutima wanjye ndi igikange pe nukuri. Ndi igikange no mbaye igikange. Kubereza nyatsi zo mukubitwa n'inkongo ni Satani. Mbaye igikange. Isambu igiye ku isoko iragurishijwe ndahiye. Ubu tuvugana simfite naho mbarizwa. Ndi homeless simfite shinge na rugero. Cyokoza Imana yo mwijuru intabare nawe yatije umutima mwiza abantu abari pe. Pole sana. Tugana ku musozo w'iki kiganiro Emopola, reka nguhe pole nyinshi cyane. Maze uzajya ugira ubwenge nawe. Igisigaye sinzi nimba ari ikindi ushaka kongeraho ku barimo gukurikirana BigTown TV mu gihe tugana ku musozo w'ikiganiro. Icyo nshaka kongera ndifuza ko bamfasha. Iki? Ndifuza ko bamfasha mu bigo buri financial yaho kubijyanye n'ubushobozi nta hantu mpagaze. Ufite isambu baguhaye, nyoko yaguhaye isambu ngo urashaka ubufasha. Ntiyagurishijwe se? Sinabikubwiye. Nyine kubera iki wayigurishije? Byarabaye kandi ntabwo kurogerita ngomba kurogerita kwa ko mfite ubwenge. Ubu ngubu iyo sambu yarimo kubyarira umusaruro ariko wari kubakamo n'akazu ko kubamo. Ndi homeless rero. Ubu ndi homeless naramaramaje. Reka. Ubu ndi homeless naramaramaje. Nje ndifuza ko ikintu cya mbere bagufashe mu bitekerezo. Uhure n'abapastor financial bize kuza nyuma. Cyangwa ndimo kugufungira ibyo usaba ntacyo ikomereza wisabire. Byose ni ingenzi kandi byose birakenewe sibyo? Ariko nibyo bitekerezo se biraza umuntu ahagaze hehe? Mpagaze habi ndi muri renga. Sibyo? Ndi muri renga. Nifuzaga ko nibura ko ubu tuvugana ntabwo ubuzima ari neza. Ndi homeless. Ntabwo ari neza. Niyo nawe mbonyeho mperereye nibura nkavuga ni just ibyo ndimo mbirimo ariko mfite aho mperereye. Ubu ntaho mfite mperereye. Ndi homeless. Ndiho nabi. Nabaye wa mwana utumva wishinyana itaribwa ariko na wa mwana w'ikirara yaragiye akora amakosa aragaruka asaba imbabazi. Rero abakunzi ba BigTown TV basabye imbabazi ibyo nakinaga nabyo ntabyo narinzi ariko narabimenye ubu ngubu. Namenye ko hari amahirwe atajya apfa kugaruka. Gusa umuntu ufite umutima muzima, umuntu wumva ko hari ikintu yamfasha, ndatanga nimero yanjye. Wamfasha kuko ndi muri renga. Ari music nirukansemo mu buzima bwanjye bwose. Ndimo kubona ko ejo hatari heza bitewe nuko nta bushobozi mfite bwo kuzongera gukora indi ndirimbo. Ndi muri renga rero. Mwamfasha. Ubu none niyemeje kujya niyandikira imirongo y'Uwiteka. Rwose niyeguriye Imana. Kwa ko aho yamvanye ari amajoro abiri. Nabonye ko hari umugambi mfiteho. Okay. Asante sana. Asante sana Bakti. Nuko rero nimero yanjye nayo ni 0785 27 47 abaroye kuranga muntu Habimana Emmanuel. Subiramo. 0785 27 47 abari hanze y'u Rwanda na akamenyetso ko guteranya 250 ugahita ukomeza nyine 78. Wa mugabo mu Buhinde araza kongera guhamagara. Uriya mugabo mu Buhinde arabizi twarangijanyije. Nta bintu byo nshaka kumva. Umbwira ibintu byo kwa Satani ntabyo nshaka kumva, nabyo nyine icyo nabonye nakibonye. Ubundi Bakti hari ibintu tutajya tumenya. Hari ikintu bita igihaza n'agahaza. Nge nizi ikinyarwanda sinzi niba abantu barimo kumva icyo nshaka kuvuga. Haro avanga igihaza n'icyagahaza n'icyagahita agahaza n'akadegede gatoye, igihaza n'idegede rinini. Agahaza ni cya kintu uhura nacyo kikaguhuza ibyo bintu, kikaguhaza ibyo byose. Rero ngiye nakubitanye n'agahaza, nta bintu byo kwa Satani nkeneye. Ibyo nabonye nabibonye.
uwaboneye amahoro nagende yibereyo nyine agumane ayo mahoro yo kwa Satani, njye amahoro nyene nayo mwami. Iyaba nagiraga amahirwe nkasubira muri system nari ndimo, nkongera nkabona ko nibura ejo hanjye ari heza. Ibindi byose turimo bavuga ibyo kwa Satani, nibagenda bajyana ibyo kwa Satani, nibagumane Satani wabo. Naramaramaje namenye ko Yesu ari we waducungwa, ari nawe watubambiwe. Naramaramaje. Okay. Naramaramaje rwose. Asante sana. Uyu nguyu ni Emapola, turi kumwe hano muri kuri kamera za BigTown TV, arimo kutubwira ubuhamya bwe nyuma yo gushaka inzira yo kujya kwa Satani mu kuzimu, akabonana na Satani bakavugana. Hari ibyo yari yatekereje kugira ngo amubaze, ariko inzira yo kugerayo byabaye ikibazo kimukomereye kugeza aho avuga ngo reka yakira agakiza. Nuko nguko biba bimeze ku isi, tuzumva byinshi, tuzabona byinshi, ariko icyo bidusaba no kugira ubwenge mu buzima kugira ngo tubashe gutwara neza ubuzima bwacu. Ingi ni BigTown TV, icyo mugomba gukora mwebwe murimo gukurikirana izi gahunda zacu no gukanda subscribe maze mugakurikirana izi gahunda. Tuzakomeza gukurikirana ubuzima bwa Emapola, inyuma ya biriya byose ese bimeze gute, bizakomeza gute, bizagenda gute, azitwaramo gute, ibindi byinshi bitandukanye. Go by the name BigT behind the cam, ndi kumwe na Mike, arakoze cyane nawe namwe murimo gukurikirana BigTown TV, murakoze cyane. Until next time, let me tell you, ciao ciao, bye bye, hasta la vista. Nagasaga nakagaruka.